Hi Rwanda, mumeze mute, mumeze gute. Ese wigeze wangwa mu buzima? Wigeze ubura ukunda se? Binyuze mu rupfu cyangwa se agusize avuye mu buzima mwari mubanyemo? Wumvishe bimeze bite? Wumvishe ubuzima bukugoye? Wumvishe ubabaye? Wumvishe ubuzima ntacyo bukikumariye? Wumvishe wihebye? Wumvishe utagikunze ibintu wari usanzwe ukunda? Wumvishe wava ku byo wari urimo ukora? Wumvishe wakwiheza? Ibyo ni ibintu bisanzwe ku muntu watakaje cyangwa se wabuze umuntu yakundaga binyuze mu rupfu. Urupfu rudutwara abo twakundaga, urupfu rudutwara abantu b'ingenzi mu buzima bwacu, rukadusigira ibikomere, rukadusigira akababaro kadasanzwe gashobora kuvamo n'uburwayi bukomeye igihe umuntu atumvishe ko bibaho, igihe umuntu atumvishe ko urugendo rugikomeje ngo yiyakire ngo akomeze urugendo. Ndabasuje kandi mbahaye ikaze mu kiganiro cyacu Psychology for Better Life. Nk'ibisanzwe nagarutse ndi Muhire psychologist, turabana cyane hano kuri M250 TV. Iki ni ikiganiro tubagezaho byinshi bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe. Tubagezaho indwara zitandukanye, tubagezaho ibintu bigiye bitandukanye bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe, imitekerereze n'imyitwarire, tukagenda twunguka ubumenyi. Aba ari ibintu bitanu ukwiye gusobanukirwa ku ngingo runaka tuba twateguye. Uno munsi ndagira ngo tuganire ku byiyumvo umuntu agira igihe yabuze uwakunda. Bishobora kuba ari urupfu, bishobora kuba ari break up cyangwa se watandukanye n'uwo wakundaga, ushobora kuba uhinduye ubuze akazi wakundaga. Ibi byiyumva umuntu agira yatakaje ikintu yakundaga, cyane cyane ariko turibanda ku kintu kijyanye n'urupfu, urupfu rwagutwaye uwawe. Ese ibi byiyumvo biba biteye gute? Ese ni ikibazo? Ese ni uburwayi? Ese bishobora kukuvaho ubuzima bugakomeza? Bishobora se kuvamo n'ikibazo gikomeye? Ibyo nibyo tugiye kurebera hamwe muri iki kiganiro kigaruka ku bintu bitanu ukwiye kumenya. Uno mwanya rero reka turebere hamwe ibyo bintu bitanu ku kintu kijyanye no guhangana n'ibyiyumvo biba umuntu yabuzwe yakundaga. Jyewe ndi Muhire, reka ngaruke mu kanya turebere hamwe ikintu cya mbere ukwiye kuzirikana cyangwa se kumenya. Accept emotion. Ikintu cya mbere cy'ingenzi hano ukwiye kwitaho cyane igihe wabuze uwawe wakundaga, ashobora kuba yapfuye cyangwa se mwanakundanaga aragusize aragiye muratandukanye, ushobora kuba ari divorce cyangwa se mutarana abana ariko mugatandukana. Biriya byiyumvo ugira cyane cyane ariko ku muntu wapfushije, reka aba ariho twitsa cyane. Biriya byiyumvo ugira ari amarangamutima ababaje, kumva umeze nabi, kumva wihebye, kubimenya nicyo kintu cy'ingenzi. Kumenya ibyo byiyumvo uri kugaragaza igihe wabuze uwawe wakundaga, ashobora kuba ari umubyeyi, ashobora kuba ari uwo mwashakanye, ashobora kuba ari umwana, ashobora kuba ari inshuti, ariko yari magara kuri wowe, yari umuntu w'ingenzi ku buzima bwawe, cyangwa se hari icyo mwari muhuriyeho, uramubuze, arapfuye, ese uri kwiyumva gute? Ese ufite umujinya? Ese urababaye? Urihebye se? Ibyo ngibyo uko ugerageza kubimenya bigufasha ubuteye intambwe ya mbere yo kumera neza muri uru rugendo rwo kwakira ibyo ngibyo byabaye. Gusobanukirwa rero no kwakira ibi byiyumvo cyangwa se aya marangamutima ni ikintu cy'ingenzi. Kuyamenya nicyo cya mbere, noneho no kuyakira kikaba icya kabiri. Nk'uko nari mbivuze, ushobora kugira umujinya, ushobora kujya mu rujijo ukumva uri murungabanga bose, yapfuye se ntiyapfuye, se yagiye se ntiyagiye, ese tuzongera tubonane? Ibyo byose ni ibintu bishobora kukwereka ko igihe wabimenye bishobora kukubwira ko isaha ku isaha ushobora kumera neza ukugenda ubyakira. Ikintu cya kabiri cy'ingenzi hano, iyo umaze gusobanukirwa no kwakira no marangamutima agoranye uba ufite cyangwa se ubugaragaza, kugerageza gushaka ubufasha. Umaze gusobanukirwa ko uwo mujinya ufite, ako gahinda ufite, urwo rujije ufite, nibyo birahari kuko wabuze umuntu wakundaga. Ariko se ku ruhande ko hari abantu bashobora kugufasha, wagerageza ukabegera bakagufasha ukabisanzuraho? Ashobora kuba ari umunyamuryango, ashobora kuba ari inshuti, ariko nanone ashobora kuba ari inzobere mu bijyanye no gufasha abantu bafite ibibazo bishingiye ku mitekerereze n'imyitwarire, cyane cyane ko ari nabo babasha kumva umuntu batamuciriye urubanza ndetse bakanamufasha kubicamo neza. Ikintu cya gatatu cy'ingenzi hano ukwiye kuzirikana cyane ku kintu kijyanye n'uburyo bwo kwirinda cyangwa se bw'ubwirinzi igihe wabuze umuntu wakundaga,
wenda sari ugupfa cyangwa se ari ahandi ari ukundi byagenze nk'uko nagiye mbibabwira ni ukugerageza kwitaho self care ni ikintu cy'ingenzi iki ngiki iyo umuntu atakigerageje arushaho kuguma muri ya maranga mutima arushaho kuguma muri wa mujinya arushaho kuguma muri rwarunga bangabo rwarujijo ya confusion arushaho kuguma kandi muri kakababaro muri ya nimba abafite bitewe nuko yavuze umuntu yakundaga iyo utangiye kwiyitaho rero ugakora self care practice arimo gukora imyitozo igitandukanye sporo imyitozo yo gutuza meditation ukagerageza guhumeka ukagerageza kwisanzura ukagaragaza ko nyine wabyakiriye uri kugerageza kubicamo nacyo ni ikintu cy'ingenzi ntabwo twagenda tutababwiye ko kugerageza kurya neza kurya indyo yuzuye gufata amazi gukora buri kimwe cyose gishobora kugufasha gutembera ukajya ku muhanda ukagerageza kongera gusubira mu bandi ni ibintu by'ingenzi bizatangira kugusubiza mu mwanya ukakira neza ko umuntu wawe wakundaga wagiye cyangwa se wabuze nta kibazo ushobora kongera gukomera urugendo rw'ubuzima rugakomeza hanyuma ikindi ikintu cy'ingenzi cya kane ukwiye kuzirikana ikintu cy'ingenzi cya kane ukwiye kuzirikana hano ni ukugaragaza amarangamutima nabivuze hejuru iyo wamenye ko ufite amarangamutima afite aho ahuriye n'umuntu wawe wabuze wakundaga gerageza nimba utishimye koko gerageza kutishima wirenzaho wibanse kambabaye nguse kubabaye cyangwa se uri wishimye buri marangamutima ajyanye n'ukuri kwiyumva yagaragaze ibyo ngibyo ni ibintu bizagufasha ashobora kuba ari umujinya ushobora kuba umuti hari ngize umujinya hari ibyo nakwangiza hari kabatambona nabi uwo mujinya wawe usohore hanze nta kibazo ntacyo bitwaye ukugenda ubikora ukugenda ugaragaza ayo marangamutima niko ubuzima ugenda ubusubiza ku murongo niko ugenda wakira ko uwo muntu wawe wakundaga wabuze wabyakira ugakomera ubuzima bugakomeza ikindi kintu rero cya nyuma ngira ngo dusorezeho hano ukwiye gukora kugira ngo ugire ubwiringi cyangwa se wiyubakemo icyizere n'ubudaheranwa igihe wabuze umuntu wakundaga ni ikintu kijyanye no gushaka cyangwa se gukora inzibutso kumwibuka gukora ibintu byagufasha kongera gusubira mu buzima bumeze nk'aho wa muntu ari mu buzima bwawe benshi bajya babikora igihe bapfushije abantu bagakurikiriyo bakajyana indabo kumva bagasura imva bakayikorera isuku bagakora ibintu bigiye bitandukanye imihango igiye itandukanye rero ikintu kijyanye no gukora imihango igiye itandukanye ku muntu wawe wabuze wenda se yapfuye ni ibintu bigufasha kwakira ndetse no kubona ko umuntu wawe ahari ari mu mahoro atuje kandi muri kumwe ndetse ukanabika n'inzibutso zigenda zigufasha kumenya neza ko uwo muntu wamukundaga kuko iyo ubona uri kwita ku muntu bikugaragariza urukundo wari umufitiye bikugaragariza ko ntacyo ukwiye kwishinza ahubwo ukiri kumwe nawe ushobora rero gukora ibyo bintu bigiye bitandukanye bikagufasha kumera neza benshi bajyana indabo kumva z'abantu bakundaga benshi bakora imihango yo kwibuka igiye itandukanye ntago ndibuze kuyijyamo tuzabifatira umwanya wabyo ariko iyo ugerageje gukora kino kintu cyo gushyiraho ibintu by'inzibutso bizajya bigufasha kwibuka uwo muntu wawe wakundaga bituma urushaho kumera neza cyane ibintu bikagenda neza navuga byinshi ikiganiro cyacu Psychology for Better Life kiza kigaruka ku bintu bigera kuri bitanu ikintu nasorezaho hano mbabwira nuko iyo wabuze umuntu wakundaga ntubyakire ntunyure muri uru rugendo mbabwiye bigeraho bikavamo uburwayi bushobora kuvamo ibindi bibazo bikomeye ku buzima bwawe ndetse bikanabangamira n'abandi mubana abanyamuryango n'inshuti ugasanga ubuzima bukomeje kuba bubi nyamara wagaciye muri uru rugendo rwo kwakira icyo gikomere cyo kubura uwawe ukabicamo neza ukabyakira ubuzima ukagenda neza tugurira ikiganiro kuri iyo ndwara ifitanye isano no kutakira neza ko wabuze umuntu wakundaga ariko iyo ugerageje guca muri ibi bintu mbagejeje uko ari bitanu ubuzima burushaho kumera neza kora subscribe nimba utarayikora kugira ngo tujye tubana kandi nimba wanadukunze ukore like dufashe no gusangiza abandi kugira ngo tujye tubana dukomeze kwaguka ndetse nabo bunguke byinshi ikiganiro Psychology for Better Life nakagaruka ndongera mbabwire ko hano kuri M250 TV binyuze mu kigo M250 Group Limited
tugerageza kubahuza n'abatanga ubufasha bujyanye n'ubuvuzi ku by'imitekerereze n'imyitwarire. Ukeneye kuvugana n'umutherapist ushobora kutwandikira unyuze kuri adresse tuba twatanze aho hasi, ubundi ibintu bikarushaho kumera neza, ukita ku buzima bwawe, ubegera urwayo ufite ibimenyetso cyangwa se utanarwayo nta n'ikimenyetso ugaragaza, ahubwo kugira ngo ukomeze kwita gusigasira ku buzima bwawe ibintu birusheho kugenda neza. Naho ubutaha ikiganiro cyacu nakagaruka. Ciao.